Nshuti bakunzi wa Afro Live, reka twumve ijambo rikomeye Perezida wa Repubulika yagejeje ku Banyarwanda nyuma yo gutsinda ku manota 99.15. Hanyuma hano turi kumwe n'abahagarariye imitwe ya politiki dufatanije na RPF hano mu Rwanda. Musanzwe muzi tubabagezaho buri munsi ari amazina yabo, ari iyo mitwe ya politiki dukorana nayo. Nagira ngo mubampere amashyi tubashimire. Muri ariya majwi huzuyemo RPF n'ayabo dufatanije abamvuga. Nagira ngo nishimire umuryango wanjye, turi kumwe hano, tuba turi kumwe igihe cyose. Tugendana hamwe namwe hose mu gihugu aho twagiye twiyamamariza. Buriya nabo bambera akabando. By'umwihariko rero ndagira ngo mbashimire mwese abari hano, nubwo ndetse abari hano ni bake nabashoboye kuza, ariko ndahera kuri mwe mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose, ndetse ikibanze mwabaye hafi cyane mu guca urubanza runguru twabwirwaga. Hanyuma nyuze muri mwe nanone ndashimira abanyagihugu bose. Ariko n'ubu abadukurikira ndabibibwiriye bumve ko mbashimiye cyane cyane. Hari abahanzi rero twagendanye, hari urubyiruko, sinabona uko mbisobanura. Ndabashimiye cyane cyane cyane. Mbishyize mu buryo bw'ubuzima bw'abantu, bw'umuntu nanjye bundeba, iki gikorwa cy'amatora cyo kwiyamamaza twabanje, cyo gutora, noneho n'ibyo bitugaragarije imaze gusohoka, bivuze mu buzima bw'umuntu ikintu gikomeye. Bivuze icyizere mbashimira. Icyizere ntabwo cyoroshye, ubundi nta kintu uha umuntu muri ako kanya ngo ahere ko kugarura icyizere. Icyizere ni ikintu cyubakwa mu gihe. Niba mujya mwitegereza kandi
kubera icyo cyizere imyaka yose tumaranye n'ibikorwa byinshi ndetse rimwe na rimwe kenshi bigorana. hari wari wambona ariko nsa n'uwashobewe. ntabwo njya nshoberwa na busa. no mu bigoranye bite tumaze kunyuramo cyangwa tuzanyuramo no mu gihe kizaza, impamvu niyo ngiyo, ni cya cyizere navugaga. mba nizeye ko nibufatanye namwe ikibazo icyo ari cyo cyose tukagikemura. kandi namwe ukuntu mwitabira ubutumire mu bikomeye guhangana nabyo, icyizere muha umuntu nyine sinabona uko ngisobanura. naho iriya mibare yerekanaga ni hejuru cyane, ntabwo ari imibare gusa. niyo biza kuba 100%, ntabwo ari imibare gusa. iriya mibare irimo kiriya cyizere, nicyo cyangombwa. rero ndumva ntari butinde cyane, nzabona undi mwanya n'ubundi wo kubashimira, ariko ntabwo nari kurara ntabashimiye kuri uyu munsi twakoze iki gikorwa.